Yes, tugaye ikaze Dizopi nyuma ariko uvuye ku rubyiniro ukabara ambiance y'abafana bawe ndakeka ni bwo gwambere utaramiye anga Rubavu. Ese reko dutangira abafana b'Rubavu wawe wabonye gute? Yo Zoba Dizopi bro murakoze cyane. Uko muzina Dizopi bro Dizopi njewe mbayo ya stage ari iryoshye cyane. Crowd yari yose kabisa. Ya narabateguje ariko nyine ngiye nageze stage nta bintu by'imikino bro abarakazi nyine ayo bintu byari biryoshye kabisa. Nakunze abafana banjye uburyo bamaye show ya dance byari umuriro gusa. Wavuye Musanze uzirangaha i Rubavu kugira ngo uperforminge mu gitaramo cyahurije hamwe abajene by'umwihariko abanyeshuri waje kubaririmbira. Ese uko bakwakiriye uko ubyiteze cyangwa byabaye byiza kurushaho? Byabaye byiza cyane kubera ko nyine umuhanzi yasohoye indirimbo ntabwo abazi ko nyine n'abantu bari kure bayumva bayizi, ariko nyine byanshimishije kuba naririmba abafana tukajyana kubita stage abafana nkabona turi kumwe nkabona crowd iri hejuru. Byari ibintu byiza cyane nyine bidutera imbaraga bigatuma dukomeza gukora kubera ko nimba umupeti w'imyaka 5 imyaka 10 aririmba break up akaririmba indirimbo yanjye ni ibintu byadanje kabisa. Dizopi twabonye ubwo wari kuri stage abafana bagize urugwiro cyane nkaho indirimbo zawe basanzwe basize. Ese wari ufite n'ubundi mu busanzwe hari abakunzi ufite nanga Rubavu cyangwa n'ubundi nuko wabahaye stage nziza bakumva indirimbo zifite melody nziza? By the way imiziki yanjye ntabwo yumvwa n'abantu nyine igice kimwe mu gihugu, yumvwa n'abantu bose. Ya nemo aho ndicobora kuba nazi ko ari Rubavu imiziki yanjye, ariko uyu munsi byanyeretse ko bayumva tu nimba njya stage nyine nkaririmba tukajyana ntabwo ngereza ko bayizi kuri ubu buryo. Urumva nyine n'abagumva indirimbo zanjye batarambona bagiyeho chance yo kubambona bakabona aho ndi bajya bumva indirimbo ze sometimes batanamuzi bataramubona, ariko nyine twari dufite stage nziza cyane abashana b'inahantu abahabuye abahabuye Adizo base abongo binanga Rubavu nabonye bana hari ukuntu abakanze mu kuntu nabakumpise bwa ako Dizopi tuvugisha kuri mbere kujya kuri stage nta kintu cyico wano uko bakora ko wabonaga abahungu bamenyereye kudizi Rubavu, wowe uri mushyiranga Rubavu ugiye guperforminga ntabwo wagiye kuri stage uvuga ati se nitsanga ibihangano byanyu batarimo barifata fresh? No, ubundi nyine iyo uri umuhanzi ikintu cya mbere uba ugomba kumenya abantu uri kuririmbira abo ari bo tu. Nawe ntago iyo ndirimbo mbere nkabona sibivamo nkarimbira kabiri nkabona ntibivamo mu industry kubera ko nyine ntabwo ndirimba injyana imwe, ariko ntazagira umuntu kubeshya. Akenshi nyine tujya stage dufite ubwoba, ariko nyine ugeze indirimbo ya mbere ubwoba burashira ukaba wabonye audience ufite ukuntu yitwara. Buriya umuhanzi utazi stage nyine agera stage akabanga abafana ntabwo bazi indirimbo zanjye ngo mandabuje abafana n'abawe niwo ufite uburyo ugomba kubakontorora, ubu niwo ufite uburyo ugomba kubatwara. Umufana nyine w'umujyanye aho ngaho niba ufite vibe why not batavibinga man. Nyine abafana bakunda umuntu nyine aho ugiye niho bajya, nukonja barakonja, niba ufite vibe murazamuka. Ni gutyo ubundi stage ziba zimeze, kandi nge stage baranze narababwiye ngo stage wankofira narababwiye ngo ko kuri kibazo cya stage hari gitaramo ufite kuzakorera muri Kivu Beach Expo iri kubera n'ubundi nangaha i Rubavu. Nagihindutse performance yawe ishobora kuzaba ku munsi wo kwa gatandatu ndetse no kwa gatanu ushobora kuza performinga mu gihe byakunze ukabona uwo mwanya. Ese nk'umukunzi wawe uko nyangaha waje guperforminga nangaha n'ubundi i Rubavu n'ubusanzwe niki agomba kwitega mu gihe uzaba uri kuri stage hano muri Expo? Muri Expo rero ndababwiye ngo abantu muzamwazanye n'abasheri banyu muzangane bose nzabatahana pe. Umuntu uzazana n'umubebi bakunda nazirangane nzamutahana man. Mbafite ibintu bya danje kandi stage zanjye ziba zirindwa mubi. Ibingibi byari nka sample ntabwo nyine twaje mu bintu byinshi cyane Rubavu. Twaje muri iyi show yari yabereye kuri kino kigo cy'amashuri, ariko rero muri Expo dufite ibintu byinshi cyane. Urumva nimba tuvuye ku bitoya twatiye kuzamuka muri Expo dufite ibintu birenze cyane ibingibi nka munyanga na gatonyanga munyanga. Muzaza mufite crowd nzabakubita ibintu bya danje. Abakunzi ba drill hari Rubavu nabonye mukunda abaraperi kandi nyine byose mbyisangamo. Ako ubundi wagiye bavangira R&B rap amapiano hose wagiye bashyiriramo ndetse abakunzi bawe rwose banyuzwe. Abakunzi banjye bazaze nzatwika zashya umva, ahubwo abantu bayoboye
Igisenyi babe bashaka amafaranga yo kuzasana ibintu nzangiriza kuko nzaba kwitapa mu waje Dizopi urabona uvuye kuri stage barananira birumvikana ariko mu gusoza gira ikintu ubwira umukunzi wa Dizopi akano kanya ese nicyo kintu bamubwira ese niye mishinga ufite muri no minsi bo icyo nabwira abakunzi banjye tumaze iminsi nyine tuzenguruka mu bitaramo Uganda nasanze nyine nta ibintu natekerezaga nasanze na Uganda bagiye bazi indirimbo zanjye gutyo icyo nabwira umuntu umfana kundi ibintu byanjye man komeza bro ndabizi ko one day tugiye gushininga bro kubera kandi henshi nagiye nkubita ama stage nagiye nshyiramo difference ubwo nasanga hari abajene benshi cyane bazi ariko iyo mageze nyine nkora ibintu bitandukanye umuntu ukundi ibihangano byanjye then tubikomeze dusupportinga ku ma social media ariko nyine nahanze man ntutinye ko wakira indirimbo yanjye ndabizi ko mfite ibihangano bya Danger ndabizi soon tugiye gukaba tugiye gukora ibintu bya Danger bafite ibintu bya Danger vuba nganda batamo n'indirimbo dufite ibintu byinshi cyane tugiye gukora kandi nyine muri abantu ba Danger nimwe nkorera imiziki mubaye mudahari imiziki nayihagarika ariko nyine kuva muhari mukanyereka ko nyine ibintu ndi gukora mu comment nyine mukanera motivation keep going urumva tugiye gukora ibintu bya Danger handa bro Dizopi ngewe mbaye yeah like that Dizopi reka mbwira ko abakunzi ba TV3 Rwanda ndetse n'abakunzi ba Dizopi kuwa gatandatu ugomba kuzabona Dizopi arimo ararimba biri live hano kuri TV3 Rwanda cyo musabwa no gusura imbuga za TV3 Rwanda kuri Instagram kuri Facebook ndetse no kuri X mugafollowinga TV3 Rwanda kugira ngo mujye mubasha kubona update kandi muzibonere kugiye Dizopi reka tubishimire ku mwanya uduhaye reka twizere ko abakunzi bawe kuwa gatandatu rwose bazaza ari benshi kuri beach area i Rubavu ku mazi muri Expo tuzahure kuri beach nzabica bizaba umuriro kabisa kandi mwakoze cyane namwe tubishimire TV3